Umushasha urananiye kabisa, umushasha urananiye. Umuntu ari mu gutekereza abantu bafite ifaranga uzananirwa kuja kubaka imuhira, urebe ukuntu ahandi hantu hazamera. Sare umuntu nogize igitekerezo cyo gushaka ifaranga, ubona nabonye akazi nize neza nzoja kubaka imuhira, kubera yuko bino bintu kabisa birananiye. Simbizi kabisa. Ibi bintu abantu bafite ifaranga bari mu kuja kubaka ahandi muhira murenge yameze kuriya, kibo zatekereza gute? Ariko niko Zarote. Karame. Ngwino mani, ngwino nkubwire data. Ariko umenye ko gange nshaka kazi ko ndihuta cyane. Oya singutindira ngo nakanya gato uramugenda. Ese ko ariko wivugisha wasaze ni iki ko wabyutse igicuku? Yihute nkubwire, ni igitekerezo gusa nayo ngiye kukubwira. Biba atari ibintu bitwara umwanya munini ko ndihuta wa. Yihute nkubwire ntacyo ndakugutindira. Mwaramutse. Mwaramutse. Ko ndakuramutsa nkaho tutabana mu nzu. Urinanura amasaha we ndozi byabaye. Ibiki byabaye? Yesu yagarutse. Yagarutse se umubonye he? Umva nkubwire rero. Yena natekereje wa. Icyo niho narindi hariya ariya mu mujyi. Ndeba ukuntu wubatse nami numva ishari wa. Shari ryiki ntuzi uko bibiri itemera ibintu by'ishari. Shari nje nabonye sinzi ukuntu natekereje tuzoje kubaka iwacu. Tuzoje kubaka iwacu dore ndabarabara nta masoko. Nje ko ndumva ahubwo watangiye kugira ishari. Uzi umuntu agiye kuroga. Oya nkubwire nje nabonye ifaranga. Wowe wivugisha ngo kurasha ku kazi ugende papa. Jewe ndagiye mafaranga nje makiya nabonye ya kuba nubaka amafondasiyo. Ndagiye ngiye kubaka nembo sigara zosigara nako kazi nje nanaseze. Ariko none iki ni igitangaza wasaze cyangwa waseze ku kazi? Ndakubwiza ukuri. Uja kubaka he? Ira mu misozi habi ameze ko azakonje uzugira ngo umuntu ari muri frigo. None so shikeneye ko azogume hari imisozi kubereka itoba. Ntagenda agume ko nitwe twayire gutembera no uri kureba ukuntu hameze. Aba ni abantu bateye imbere kuva kera biragoye gutera imbere. Ngiye guhamagara njewe Yuniha, ndamuhamagara iwe twasanze ino. Afite aba engineer bashobora kuba baziranye. Arambwira yamasasi ibintu byose hano jewe ngende. Urabona yuko ubona ubushobozi bwo kubaka iri iwacu. Erega biragoye umuntu umwe ntiyo bishobora. Nubwo no kubaka hatoya undi nakubaka hato tuzoruwa tuhuzuza. Aba bahujurije rimwe. Wasaza ahubwo bagushiramo imigozi bakujana inde. Sawa ndakibazo. Urabona ibyo bintu wavuga byosho nta mwana w'umuntu upfa kubishobora. Ndagenda. Imisozi niko Imana yiremye igomba kuguma ari imisozi. Twibereyeho neza hano mu mujyi turangiza ngo dusubiye ruguru tuja gukora iki? Mumbeho ahantu munga abantu birirwa mukira kabona gufite ubwanwa kugira ngo uri umuntu muzima nawe uri kizeze. Nase kurabona ndi igice kurabona ndi intumbi. Je ko ndakubwira ibintu bizima. Wari ufite akazi keza. Wowe wakoraga muri World Division from wari ufite akazi keza. None ugiye gusezera ngo akazi keza nakoreye amafaranga ndayafite jewe ngiye kubaka iwacu mure. None bazaca umugani ngo imboga zibona abana. Yaba nje wari ufite ako kazi nozamuye amazu hano mu mujyi si yose ikamenya. Ukazamura hano ya mazu y'Ibabeli yo muri bibiri akazogera ku Mana. Ubwenge buke yagusagira bazamura hase uraguma yazamura uzoyaterura uyatana iwanyu nuta. Wagiye wubaha ariko no bahano bariki wazana ibintu bitabaho. Ivyo bitekerezo bavuga n'ivyo abapfu ni kuravuga ibintu bitumvikana. Ubonye ndi muri morgue. Karibu shafiri. Kuranyita sha. Munyanganire muze Yachanganyikiwe uyu mugabo yanyishe mu mutwe cyane. Nakwishe mu mutwe gute? Nakuneye mu mutwe? Ako ibi ni kumubona. Oya n'uyu nguyu ndaza yumva. Nakubwira nk'ibintu yabyutse igicuku aguma azunguruka hano yidoga yivugisha ngo ushaka mwamusambirana nk'iradiyo yabuze amapira. Noneho kari amamera nkakurya kw'inzobe iri mu gishanga. Kari amazerera gusa yigize igipfu. Bonike sha. Muze, njye nakombwira uno mugabo. Aho. Amafaranga nari mfite akazi keza nako nkora. Niko mubwira uno mugabo azana amafaranga yiwe tujye kubaka imuhira. Ngahe aho? Tujye kubaka imuhira akamavuga ngo yaye kwa amafaranga ngo ngiye ngo kuyatwika ngo ngiye kuyaharibisha ngo ntabwo rugenda kubaka iriya mu misozi wacu mu murenge ngo ni mu misozi ngo twubake inamazu. Yambwira ati yewe amazina urahubaka ni iwanyu nutaha uzogenda uyateruye se. Inambwira tuje kubaka none yangize ikizeze hano. Mureke mbabwire. Sinzi. Twe dufite hano amazu. Siko kuri. Amazu turayafite. Ariko kibazo cabaye abahungu bigiye ino mwakuriye ino timukigira ibitekerezo bizima. Wanyu yakubwira nibizima. None uje ukuntu nari mbonye siko kuri. Muhaguruke. Fata aya mafaranga muri gukorera hano, mwagize amafaranga mwarakize mufite mu modoka mufite iki? Uzomubwira cyane yumve muze. Mutware amafaranga muje kubakira iwanyu. Siko kuri. Mutware hano abaengineer, hari abaengineer benshi. Namubwiye ngiye guhamagara Yuni. Hariho umwana wa Semahoro hano hepfo. Akaba abandi bana twasanze hano hirya. Bagende mubature mu bazamu babubakire inzu nziza cyane. Kuko niko nje nubabwira. Reka ntaguciye mu ijambo. Nje ko ndumva ibintu ahavuga atari. Reka gukuza ibitama. None se uzokorera ifaranga zikurushe. Nurangiza uje kuzubaka inzu iri haruguru. Hano kurubaka inzu bakaza bayikodesha idolari 800 ku bantu ba diaspora bavuye muri Amerika. Izikaba maison de passage. None uzoja kubaka ikizu ku musozi indara ikirenge ikime imvura kidahecinjiza n'ubusa, ariko hano inzu yawe wubatse ku kwezi ni idolari 800. Mukuza ibituza gusa nta bwenge mufite. Aho uri niba bari iwanyu uri gipfusha. Namubwiye muze jewe uceceke wumve. Reka nje mpamagara Yuni, reka nje mpamagara je Yuni azanire, ndabize ntabura umushanje. Ni faranga je nda faranga zanje notanga. Ceceka. Sifite faranga zo gutwika. Gasoni. Oui. Bimeze bite data? Urumva nari nkeneye umfashe akantu gato ya service niba woza kugera hani muhira. Kibazo aba engineer hano baba yabibye nabo. Undebere wewe waje wewe waje gino kuva kera. Sinzi niba wowe buziranye no mu engineer nyine beza baba Kristo. Bano bazabubaka nyine bapana babandi baba bazabibana cyane. Nukuri kwimana umundebere data, umundebere muzanane. Ni hano nyine muhira niho twicaye. Muzanane kabisa ari gahunda mbankenera gukora, tuvugane nawe numve. Esa ubwo nizere kudatinda. Sawa. Kandi uzigana ikindi kibazo. Ngo yasezeye mu kazi. Umuntu wahembwaga miliyoni muri World Division ngo asezeye akazi. Ngo agiye kubaka ku misozi ahantu mu ndara haba ubukonje bumeze nko muri buriya wubatsi wabo. Ntaba yubatse nabi. Kumubwira niko nakomubwiraga muze niko nakomubwira. Karibu yuri, karibu. Reka mbaze. Ndabona. Mungu ibintu yambwiye si ubu nibyo ra? Nibyo. Mungu yambwiye ngo ushaka engineer. Nibyo engineer. Ndarenguke. Icyongereza ni engineer. Engineer. Engineer umva bijyana genius, ubwenge, ikintu cyambere dukoresha n'ubwenge. Ureba inzu ukahita uyiforoma kabisa ukahita ati iriya nzu izabamo kabisa. Nibyo narengeye. No. Ndamwizeye. Uyu mugabo uramwizesha. Aranyizeye. Ni gute atanyizera? Ibiraro nijye wabyubatse, ibi ngibi mubona mu mujyi, amataje mubona, nijye wagiye ubyubaka ibi ngibi, amavuriro ibiki. Nijye wagiye ubyubaka. Ko turazamuka iwacu mu Minembwe. Ta inzu icyo ushaka cyose ngenda cyashyira. Inzu nziza nanga. Inzu nziza. Inzu nziza ihagaze fresh, Miliyoni 300. Nayiguhagarikira. Uyu mugabo utangiye kwisaza ubu uri bubona amafaranga ntabwo wabwiye karita mba ndikukora. Karita nkora. Itonde. Umwana yubatse n'imaze. Twagiye ikibuga cy'indege so gishobora wowe. Nagishobora. Cyiza hariya. Cyiza kabisa. Miliyoni y'idolari ngo ni miliyari y'amanyarwanda, sibyo? Ntutinye twanagabanya tugakura, urumva? Tugakura nge akarusho kanjye. Guha garanti y'imyaka 100. Imyaka 100. Bitakunyura nkayigira desi. Urumva? Ayigira desa kabisa. None kuvuga ngo njyewe ndagenda nkakwigira umushinga. Uretse kumvugira mu kuvuga umushinga wanjye. Ndagenda nkakwigira umushinga, akubwira ni ibi bintu bizakunda ntibizakunda. Urumva? Bitewe n'ahantu ufite na parcelle ufite, bavuga nti hazajyamo inzu imeze itya, azajyamo indi imeze itya. Naho ubundi nimugire ikibazo kabisa engineer yanjye. Engineer, n'ubu ngubu reka uyu mubaze, nayo mfite abakiriya benshi nuko mvuze ni reka nze ndebe ko nabafasha kabisa, ariko ubundi turakorana murashaka ubundi biki? Umva nkubwire rero, njyewe nkeneye ko tuzozamukana iwacu ruguru mu Minembwe. Nkeneye ko uzonyubakira umuhanda. Si ukubikena udafite amafaranga gusa, nizeye ko ufite amafaranga. None se kurabona naguhamagaye nta mafaranga mfite. Kandi uburyo uri kuvuga kandi wavuga ngo oya, niba ufite amafaranga turakorana. Amafaranga arahari shaka, si ikibazo. Arahari. Turagenda uzokubaka ibarabara zova mu Karingi. Igere mu Bijuru. Ubwo si ugusumba. Ubwo ni nk'ibirometero nka 80 cyangwa 40. Nzabipima. Si wowe uzabipima se ni si uzabipima. Gerageza impuzu uvuga ubishyire mu birometero kuko aho uvuga wibeshe. Aho hantu wavuze ni kure. Wewe uzumbinga gusa kuva mu Rugezi no mu Mikarati ni ibirometero 80. Kuva mu Mikarati ukagera mu Rurambo hari ibirometero bigeze nko kuri. Mwumve mbabwire. Ni kure. Mwumve mbabwire. Mwebwe ibintu byose mushaka ngiye tayari. Fakuba mufite amafaranga, sibyo? Amafaranga arahari. Ariko umuntu ufite amafaranga yambariye. Je nakubwiye ngo none ipantaro urabona niyo umuntu ufite amafaranga kurumva agasuzuguro k'abantu amafaranga atangiye kudusuzugura. Urabize? Abanze bamenye 10,000 tureni. Uzanye n'agasuzuguro. Uzanye n'agasuzuguro. Undi engineer nta nubwo avuga atari kunywa. Uyu mwihanganire. Yaje kumwera hano. Uragenda umwe iwanyu. We nakubwiye naguhamagaye hano kubuza akazi nta bindi nkeneye. Pantaro si pantaro niwe wayinguriye. Turadiringa mfite icyaka ndaguhenda. Icyaka se ahangaha wabonye jewe ni ubundi ninde boss? Mugihe wemeye kudepanza mugurira icyo kunywa. Mugurira icyo kunywa. Nose wiyemeje gukora imihanda intuza amubakisha amasoko amazu. Sibyo rataga. Umuntu yakubaka urabura amafaranga ya Primus imwe. Umuntu yajya kubaka. Ndumva mwateranye. Engineer arimo arakubwiza ukuri. Niba njyewe nabaye umukomisiyoneri nabahujije, sibyo? Nagize intersection, sibyo? Uyu nguyu ni umuntu wanje ndamuzi ndamwizeye. Muratinda ndigenda tora aragenda. Njye kintu nababwira ntimwaje guterana amagambo hano. Vuga amafaranga ufite ya plan yawe kuko uyu nguyu yaraguheza plan biterwa. Cyaka rero iryo barabara ni birometero 80. Mbwira amafaranga birometero 80. 80. Ukaba ufite angahe? None se ndabimenye si wowe ubizi. Ufite angahe? Ayo ufite. Ayo mfite umubwira se hari umuhanda wa miliyoni 1, hari uwa miliyoni 2, hari uwa miliyoni. Oya nkene umuhanda nyiri uri VIP umeze neza umuhanda kandi ni mu misozi, ni mu misozi. Ni mu misozi witonde. Imisozi wazajyaho n'andi mafaranga yo gukata uyu musozi. Uzokatire ko musozi. Kuzubaka ikiro. Oya uzubaka amabarabara yayandaza ikigwira abantu. Nose kuragira ngo umusozi wazama uzamuka guka gusohoye abazawucamo. None hano yose inka mbona hari imisozi. Urakuze gikoresha ubwonko, urakuze koresha. Umva ibyo engineer akubwiye. Ishenzi bifite agasuzuguro. Ndagasuzuguro karabwiza ukuri. Mbere na mbere ari ikintu bita ngo mukore ibyo mushoboye nti muza mwumva. Mureke twumve izana. Mbere na mbere ari cyo bita imidite. Imidite, introduction, imidite traditionnelle. Urumva ibyo ngibyo ni ibintu bituma twubaka inzu cyangwa umuhanda ku musozi. Ibyo bintu wari ubizi se? Ntabyo yarazi. Ariko ko engineer nibyo nize jewe. Je nibyo nize. None kuri gushaka kundusha. Uri gushaka kundushya, ushaka kundushya. Je ndikubwira ibintu bifate kutyo mbikubwira. Nose ndi kugushaka kwiba ndakuzi. Rafese ubwa mbere duhuye. Nuko wa mbere duhuye. Urashaka ubwa mbere uri umugabo. Kubanza ngumwe. Niba ubwa mbere uri umuntu w'umugabo ngurira akabyeri. Genda kugurira. Sawa, aho ni sawa. Hanze mugwanire ku kazi. Genda mugurira nubwo je sindi mu. Twaba tukaganira ku kabyeri se. Je sindi mu mushinga, je namugurira. Nakumva umushinga wanyu neza. Namugurira nk'umuntu w'umu engineer wize. Najya ngo ari mu intellectuel. Ajya muri etage. Wakeneye etage eshanu. Sasa rero ndabona nta gahunda mufite kandi mfite abakiriya benshi. Oya. Gendera ahubwo. Genda baza wicare. Ukabyara mureke baza wicare. Mumuheze avance. Agende muzobona. Mumbwire amafaranga. Mbwira amafaranga. Bijira saba miliyoni nibura 80. Aya na 80 ni menshi. Zagoheza miliyoni 70. Uzanyubakira imihanda. 75. Aya ni 70. 75. N'eshatu n'ebyiri. Oya ni 70. Oya ni n'ebyiri nanje ibyo iyo deka biyanje wabaye mukomeje. Sawa nta kibazo, Nganyandikire iyo. Sawa. Uzogenda kutumwira. Sawa, muzanshimira. Ubwo kino kigabo kizagura ako kabye. Azakubwira. Sawa engineer. Se uramugaba nta no gusezera. Oya nagusezera bitugane. Nakubwiye sinzi ibintu urimo. Beki. Ibi ni ubusazi. Wowe murabona amamiliyoni 70 nangahe? Sigare muzanyu. Famille yanyu. Je ntazoro. Nta bantu mufite bakenye ushobora kuzifasha. Bakenye nani ngo kuja kubaka iwacu ngo uri igifu ntabwe ngo ugira. Nawe ntabwe ngo ugira. Urahindu je nakumenda. Je ndagenda rata. Nubwo tubana genda tumuka. Imbwa yimbwa gusa ifaranga zo gutwika ubu buza abantu ushobora kuzifashisha mu muryango.